Venke Empire. Niba ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri, nongeye kuba naguha ikaze. Kandi niba unakurikirana ibiganiro byose biri gucana kuri Venke Empire, ngiye kuba nakubwira ngo: ese wowe uratekereza iki ku rukundo rwa Cedric ndetse na Alice? Ko tubona noneho umuryango utangiye kuba wamwumva, ko tubona Cedric noneho na Gihozo kwa tuzi winangiye imitima atangiye kuba yamwiyumvamo ku rwego rwo hejuru, uratekereza ko bino bintu noneho ari amahoro? Guys, wowe wishimiye ko na Gihozo noneho ngiye kuba yajya mu murongo muzima wo kuba yiyumvamo Cedric, ndagira ngo ube wankanda kuri buto ya subscribe niba ushaka kuba wajya mu banyamuryango barenga 10,000 hano kuri Venke Empire, mu banyamuryango bose bakurikirana filime yacu Mukire mu Miliyoneri hano kuri Venke Empire. Guys, kandi murabizi ko tubakunda, murabizi ko muri abantu b'intwari mu bikorwa byose twitegura umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Ese urabona ibya Shafi ndetse na Alice ndetse na sister wa Cedric, utekereza ko bizarangira ute? Ko tubona buri kimwe cyose bigenda bihinduka gake gake umunsi ku munsi, ko tubona impinduka zigenda zigaragaramo uko bwije n'uko bukeye, utekereza ko biraza kuba bizarangira ute? Turi kubona ko Shalomo ndetse na Alice byanga byakunda imiryango zabemerewe kuba babana, ariko tugenda tubona ko Alice byanga byakunda agenda ashaka impinduka zatuma atabana na Shalom. Ese utekereza ko urukundo rwa Alice ndetse na Cedric, ababyeyi ba Alice bazagira bakamwumva? Turabizi ko arizo mbogamizi Cedric ubu ngubu asigaranye, kuba Gihozo noneho yarashakishije uburyo ubwo aribwo bwose yumvamo Cedric, bakaba ubu ngubu tuvugana bawubanye neza, nta makimbirane asigaye agaragara, ni ibintu byiza. Ese urabona birakomeza bikagenda gutya? Turabizi ko byanga byakunda Cedric mu gihe ataragaragaza ukuri, turabizi ko byanga byakunda mu gihe Cedric ataragaragaza ko ari umukire, azakomeza kugira imbogamizi byanga byakunda kuba yakundana na Alice, bose umuryango wose ukabyumva. Turabizi ko bitapfa kuba byakunda. Turabizi ko ababyeyi ba Alice nibo bonyine basigaye kugira ngo babe bakomfirima runo rukundo rwa Cedric ndetse na Alice, babe bagaragaza nimba koko bazabyishimira cyangwa se bazamwamagana kubera ko bazi ko ari umukozi wo mu rugo. Ese Cedric mu kano kanya wamugiriye inama y'ikintu yakora? Cedric muri kano kanya, situation ubu ngubu arimo, ni iyihe nama wamugira y'ikintu yakora kugira nawe yisange bino bintu byose bitamugizeho ingaruka, ahubwo yisange bino bintu byose yabivuyemo kigabo? Guys, wowe wageze hano kuri Mukiga, wowe wageze hano kuri Venke Empire, nongeye kuba naguha ikaze, kandi ndagusaba kugira ngo ube wantera inkunga yo kuba wakanda kuri buto ya subscribe kugira tujyane mu biganiro byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire wo mu Miliyoneri. Kandi murabizi ko tubakunda, icya mbere tuba tubakeneyeho ni ukuba mwadutera inkunga kuba mwakanda kuri buto ya subscribe, mwaba munashaka mugatanga ibitekerezo, mukatubwira n'amakuru muri kwimva kuri filime yacu Umukire wo mu Miliyoneri. Jya mwaba muri kumva hano kuri mikoro y'ubwoko bwa zuno benesi zose umunsi ku munsi, mwaba muri kumva hano kuri mikoro nitwa Niyonsenga Venke. Ese Cedric ndetse na Alice urabashyigikiye mu rukundo rwabo? Ese utekereza ko ababyeyi ba Alice nabo bazagira bakumva Cedric kuba akundana n'umwana wabo? Guys, ndagira ngo ube wambwira nawe ukuntu uri kubitekereza. Turi kubona ko Cedric ubu ngubu tuvugana ari kugenda ahura n'imbogamizi zikomeye cyane ku rwego rwo hejuru, kandi ntabwo tuzi uburyo zino mbogamizi ari guhura nazo, uburyo azabyitwaramo kugira ngo abone ababyeyi ba Alice babe bamwumva, nabo bumve ko bakundana na Cedric ataciye inka amabere, ahubwo akora ikintu kimujemo, ahubwo akora ikintu cya nyacyo nk'umuntu mukuru aba ashakisha urukundo rwa nyarwo. Ese urabona biraza kuba byarangira ute ibya Cedric ndetse na Alice? Wowe wageze hano kuri Venke Empire, icyo nkusaba ni ukuba wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo ibiganiro byose tuba turimo gutegura umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Kandi ikindi nkusaba ni ukuba watanga ibitekerezo, ukatubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu Umukire w'Umumiliyoneri. Icya mbere nkusaba ni ukuba watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva. Cedric ubu ngubu tuvugana, mwamaze kuba mwabona ko situation yo kuba umuryango wose hano kwa Alice mu babana abavandimwe bo bose twari tubona ko bamuzira buri munsi ku munsi, baba bamuhanahana, ariko ngo tuvugana tumaze kuba twabona ko ndetse na Gihozo nawe yatangiye kuba yamwiyumvamo. Ubu ngubu tuvugana nta kibazo bafitanye. Ese niko bizakomeza? Ese n'ababyeyi ba Alice nibamara kuba babona Cedric nabo bazamukunda? Guys, wowe wageze hano kuri Venke Empire, n'ube wahava utabanje wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo ibiganiro byose byo tuba dugutegura umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Njyewe mwumvaga hano kuri mikoro nitwa Nonsenga Venke. Kongere duhure kuri episode ikurikira filime yacu Umukire mu Miliyoneri.